Iki gihe Witeka Imana Nyiringabo azaba ari kumwe natwe. Yo, haleluya! Ijambo ry'Imana ritubwiye neza, ijambo ry'Imana riratubwiye ngo niduhumure, ijambo ry'Imana ritubwiye neza, ijambo ry'Imana riratubwiye ngo ntitubatinye, kuko ejo nk'iki gihe Witeka Imana Nyiringabo azabatanga mu maboko yacu, bazicirwa imbere y'amaso yacu. Imana ihabwa icyubahiro. Yo, haleluya! We wari ucitse intege, we wari utendebutse, we wari unaniwe mu rugendo, ndagira ngo nkubwire ngo humura, ndagira ngo nkubwire ngo komera, ndagira ngo nkubwire ngo iyavuganye nawe ije kugutabara. Yo, haleluya! Ndagira ngo nkubwire ngo iyavuganye nawe ije kukurwanirira. Ba bandi bakiri, tugiye gusangira amagambo y'Imana ari muri Yesuwa, ibice byawo 11, ku murongo wawo wa 6. Ariko mbere y'uko dusoma ijambo, tugiye kubanza dusenge. Ariko tutarasenga, iri jambo, wowe ugiye kuryumva, tugiye gusangira iri jambo, yaba uri mu gihugu, yaba uri hanze yacyo, aho uri hose, tugiye gusenga Imana, dusangire ijambo. Iri jambo rigufashe kandi rigira aho ridukura n'aho ridushyira. Kadusenga. Imana, turakubashye, turagushimye, turaguhimbaje. Imana, tugushimye ko wabanye natwe, waturinze, wagize neza, izina ryawe nirishimwe. Nyiringabo Imana, tugiye kumva ijambo ryawe. Ndakwinginze kugira ngo Uwiteka Imana Nyiringabo, abagiye kuryumva ubakomeze, ubagirire neza, rigire aho ribakura, rigire n'aho ribashyira. Uwiteka Imana Nyiringabo, twebwe twese duhane umugisha kuko uri Umwami Imana. Urakoze mu izina rya Yesu, amen. Reka dusome ijambo ry'Imana riri muri Yesuwa, ibice byaho, ibice 11, ku murongo wawo wa 6. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo: "Uwiteka abwira Yesuwa ati: 'Ntubatinye, kuko ejo nk'iki gihe nzabatanga bakicirwa imbere yawe, imbere y'Abisiraheli. Amafarashi yabo muzayateme ibitsi, n'amagare yabo muzayatwike.' Yesuwa azana n'ingabo ze zose, zibaterera ku mazi y'Imiromo, zibaguye gitumo. Uwiteka abagabiza Abisiraheli, barabakubita, barabirukana, babageza kuri Sidoni Nini na n'Imisirefomayimu no mu kigobe cy'Imisipa." Imana iduhane umugisha. Dusomye amagambo meza ari muri Yesuwa, ibice byaho 11, ku murongo wa 6. Aratubwiye ngo: "Uwiteka abwira Yesuwa ati: 'Ntubatinye.'" Imana ishimwe cyane, haleluya! Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo ntitubatinye. Imana ishimwe. Yesuwa yari umukozi w'Imana. Yesuwa yahuye n'intambara mu rugendo, ariko Uwiteka Imana Nyiringabo arangije aramubwira ngo: "Ntubatinye, kuko ejo nk'iki gihe nzaba ndi kumwe nawe. Amagare n'amafarashi yabo ngiye kuyatema ibitsi." Yo, haleluya! Yo, haleluya! Wowe wari ucitse intege, wowe wari unaniwe mu rugendo, ijambo ry'Imana ritubwiye neza. Ijambo riratubwiye ngo amagare yawe ndetse n'amafarashi, ibyo byose bigiye gutatanyirizwa imbere yawe. Ijambo ry'Imana ritubwiye neza, riratubwiye ngo ejo nk'iki gihe Witeka Imana Nyiringabo azaba ari kumwe natwe. Yo, haleluya! Ijambo ry'Imana ritubwiye neza, ijambo ry'Imana riratubwiye ngo niduhumure, ijambo ry'Imana ritubwiye neza, ijambo ry'Imana riratubwiye ngo ntitubatinye, kuko ejo nk'iki gihe Witeka Imana Nyiringabo azabatanga mu maboko yacu, bazicirwa imbere y'amaso yacu. Imana ihabwa icyubahiro. Yo, haleluya! We wari ucitse intege, we wari utendebutse, we wari unaniwe mu rugendo, ndagira ngo nkubwire ngo humura, ndagira ngo nkubwire ngo komera, ndagira ngo nkubwire ngo iyavuganye nawe ije kugutabara. Yo, haleluya! Ndagira ngo nkubwire ngo iyavuganye nawe ije kukurwanirira. Ba bandi bakiriho, kuko ijambo ry'Imana ritubwiye neza, ijambo riratubwiye ngo ejo nk'iki gihe izabatanga mu maboko yabo, bazicirwa imbere y'amaso yacu. Imana ihabwa icyubahiro. Reka twongere dusome irindi jambo ry'Imana naryo riri muri Yesaya, ibice byaho ni ibice 38, 35 pito, ku murongo wa 8. Haratubwiye ngo, yo, haleluya! Yo, haleluya! Imana ihabwa icyubahiro kandi Imana ishimwe cyane. Ijambo ry'Imana ritubwiye neza. Ku murongo wa 8 niho tugiye guhera. Haratubwiye ngo: "Hazaba inzira nyabagendwa, kandi iyo nzira azaba ari inzira yo kwera. Abanduye imitima yabo, iyo nzira ntabwo bazayinyuramo." Ijambo ry'Imana rigakomeza rikambwira ngo: "Umugenzi naho azaba ari umuswa, ntabwo azayoba inzira, kubera ko yavuganye n'Uwiteka Imana Nyiringabo." Imana ishimwe cyane. Hazabaho inzira nyabagendwa. Yo, haleluya! Iyo nzira azaba ari inzira yo kwera. Abanduye imitima yabo, ijambo riratubwiye ngo ntabwo iyi nzira bazayinyuramo, ariko umugenzi naho azaba ari umuswa, iyi nzira ntabwo azayinyura. Yo, haleluya! Yo, haleluya! Iyi nzira izanyurwamo n'abantu bizeye Umwami Yesu. Iyi nzira. nzira izanyurwamo n'abantu bizeye Umwami w'Umukiza. Iyi nzira nibo bazayinyuramo. Muze, aleluya, muze dusange Uwiteka Imana Nyiringabo. Niho hari amahoro, niho harimo gukizwa. Uwiteka Imana Nyiringabo, iyo wamusanze akugirira neza. Iyo Uwiteka Imana Nyiringabo wahuye nawe, agukorera ibidasanzwe mu gihe kidasanzwe. Yo haleluya, ndumva mfashijwe cyane. Imana ihabwa icyubahiro. Iyi nzira yo gukiranuka ntabwo inyurwamo n'abaswa, ahubwo inyurwamo n'abanyabwenge. Iyi nzira ni inzira igoye, ariko uyinyuzemo wese, aleluya, yo haleluya, Uwiteka Imana Nyiringabo amugirira neza. Iyi nzira iragoye, irafunganye. Birashoboka, mugenzi, ko wari usubiye inyuma. Birashoboka, mugenzi, ko hari ibintu byinshi waba uhuye nabyo bigatuma iyi nzira uyirengagiza. Ariko ndakubwiye ngo humura kandi ukomere, kubera ko ijambo riratubwiye ngo hazabaho inzira nyabagendwa, hazabaho inzira yo kwera. Abanduye imitima yabo ntabwo bazayinyuramo. Ariko ijambo riradukomeje, riratubwiye ngo umugenzi ntazaba ari umuswa, ntabwo azayoba iyi nzira. Bene data, muze, nimuze muve mu byaha. Ndagira ngo mbwire ngo wowe utarakizwa, wowe utarizera Yesu nk'Umwami n'Umukiza, ndagira ngo mubwire ngo kuva mu byaha nibwo bukire. Ndagira ngo mubwire ngo kuva mu byaha, iyo uvuye mu byaha ugira ibyiringiro. Ndagira ngo mubwire ngo iyo uvuye mu byaha, Mwami gukora ibidasanzwe. Muze Uwiteka Imana Nyiringabo atugirire neza. Ndagira ngo mubwire ngo niwumvire ijambo, yo haleluya, yo haleluya, iri jambo. Oh, Peter. Haleluya, haleluya. Ndagira ngo mubwire ngo iri jambo rikubake, iri jambo rinyubake. Ndagira ngo mubwire ngo iyo wagiye muri uru rugendo, Witeka Imana Nyiringabo arakugaburira. Iyo wagiye mu by'uyu mugabo, Witeka Imana Nyiringabo arakubakira. Iyo wakomeje uru rugendo, Witeka Imana Nyiringabo arakwambika. Yo haleluya, Witeka Imana Nyiringabo naramubonye bikomeye. Nahuye n'uyu mugabo Witeka Imana Nyiringabo, nari naniwe, nari nshonje, ariko ndagira ngo mubwire ngo Witeka yarangaburiye, Witeka yaranyambitse, Witeka yampaye aho kuba. Yo haleluya, kubera ko hari aho yarinkuye, hari n'aho yarinjize. Imana ihabwa icyubahiro. Navuga byinshi, ariko ndagira ngo mubwire ngo wowe wumvishe iri jambo, wowe wumvishe aya magambo y'Imana, agira aguhindure, aya magambo y'Imana agira aho agushyira. Imana ishimwe cyane. Reka dusenge Imana, reka dushime Imana. Mana, turakubashye. Mana, turagushimye. Uri umukozi w'umuhanga, uri Imana igira neza. Weretse abateze amatwi iri jambo, reka ubagire neza, bakugire umugisha, reka ubahindure, Uwiteka Imana, ubahindure icyaremwe gishya. Reka aya magambo, Uwiteka Imana Nyiringabo, reka agire aho abakura n'aho bashyira. Reka ushinge ibendera ry'ubutsinzi ku buzima bwabo. Kandi Uwiteka Imana Nyiringabo, abari bashonje ubagaburire, abari bananiwe ubakize, mu izina rya Yesu Kirisito. Mwami Imana Nyiringabo, abari bafite intambara, reka Data wa twese mwiza, reka izi ntambara uzirwane, kubera ko uri umugabo w'intwari. Urakoze Data, ndagushimye, ndaguhimbaje. Urakoze kumva gusenga mu izina rya Yesu, amen.